Urukundo, ijambo riryoheye amatwi ariko rishobora gutuma bamwe barira ubudahora kubera iryo jambo. Umukarani niryo zina ry'iyi nkuru. Umwana w'umuhungu witwa Samu ndetse n'umuvandimwe we Vanessa bahuye n'ibyago bikomeye kuko babuze nyina ubabyara bakiri bato cyane, dore ko nyina yitabye Imana biga mu mashuri abanza. Umubyeyi abo bana bari basigaranye yabonye kubaho wenyine bimugoye, ndetse akaba yaranifuzaga uwamufasha kurera abo bana, yahisemo gushaka umugore. Uwo rero aho kuba igisubizo kuri abo bana yaje kubabera ikigeragezo, maze bitera Samu kuva iwabo ajya gushaka ubundi buzima, dore ko mukase yaramumereye nabi. Aho niho yahuriye n'umukobwa witwa Uwineza, maze barakundana biratinda. Gusa disi ntibyabaguye neza. Kurikira iyi nkuru umenye uko byabagendekeye. Gusa mbere ya byose banza ukore subscribe kugira ngo dukomezanye utaze no kubyibagirwa. Samu atangira inkuru agira ati: byatangiye ndi mu muhanda nikoreye ibiro 78 by'ibirayi, gusa numvaga umutwe wenda kwinjira mu ijosi. Nakomeje kugenda nihuta ngo ndebe ko nabigize aho nari ngiye, ariko numva sindi buhagere nkiri muzima. Nshakisha aho natura basi ngo nduhuke, gusa ndahabura kuko hari mu muhanda ukikijwe n'amagorofa yenda gukora ku bicu. Nkubeshye nakubwira ko nzi uko byagenze kuko nisanze hasi. Ubwo nari naguye nabi, dore ko byanguyeho buri bwabyikuraho, abantu nkajyamo n'abancaho ntibanande birihumye. Nakomeje kugerageza kubyikuraho ariko biranga birananira. Abantu bo bakomeje kunyuraho umusubirizo, umwe ankandagira ku kirenge, gusa niba atari yambonye ntabwo mbizi. Nagumye aho gusa nteze ugutwi, numva ijwi risa nk'iriri kure rivuga ngo: ariko koko abantu barahindutse. Gusa sinamenye icyo yarashatse kuvuga. Numvise imirindi izigana aho nari ndambaraye, mpindukije amaso mbona umwana w'umukobwa. Yahise atereka hasi agakapu yarahetse ku rutugu, maze atangira kurwana n'ibyo birayi agerageza kundwanaho, gusa akoragaho nkabona byanze rwose. Byatinze numvise bimvuyeho, nuko mpindukiye nsanga wa mwana yituye hasi. Mpita mbyuka nubwo numvaga navunaguritse, ndagenda ndamwegera mubaza ikimuteye kwitanga, mbona ntari kuvuga, nuko nca bugufi ndamubaza nti: mbwiza ukuri ko hari benshi bakurushaga imbaraga banciyeho, wowe kuki wanze kuncaho? Yesu yobora amaso, mana we, nkubwije ukuri ni ubwa mbere nari mbonye umukobwa nk'ubu. Mu maso he hari harimo amarira. Nahise nicara iruhande rwe, maze arambwira ati: nanjye ntabwo nzi impamvu ibinteye. Mbega ijwi ryiza! Naratunguwe cyane, nuko ndamubwira nti: ndeba mu maso nkubwire. Gusa mbona aracyarira. Nahise muhanagura ayo marira nkoresheje ikiganza, maze ndamubwira nti: niba nawe utazi impamvu bibaye, ubwo nakeka ari Imana ikwareje ngo unkize. None reka mfate aka kanya nkubwire nti: urakoze kwirengagiza ubwiza ufite ugakiza umukene nkanjye. Imana yo mu ijuru ikumpera umugisha usendera ibiganza byawe, kandi uwo mutima w'ubugwaneza uzawugumane, ntuzahindurwe n'isi, kuko wowe uracyafite ijuru mu mutima wawe. Nahise mpaguruka maze mufata ikiganza cy'iburyo, nawe ndamuhagurutsa, ubundi ntangira kumuhanagura ivumbi ryari ryamwuzuyeho nkoresheje ishati nari nambaye. Ndangije ndamubwira nti: n'ubundi wakoze, reka nkugore maze nkusabe mushyirire hejuru. Yarambwiye ati: oya, wikomeza kwivunisha, reka ndebe ko nabona aho ngura umufuka maze tugabane uwo mutwaro, ureke kugenda uvunika kandi mbona turi kujya mu cyerekezo kimwe. Uwo mukobwa yongeye kuntungura rwose, gusa mbona naba nkoze ikosa ndamutse nikoreje uwo mwari iyo mizigo. Ubwo nabonye afashe inote y'1000 arambuka ngo agiye kureba umufuka, nuko mpita ngerageza kubyikorera. Bigeze ku gatuza binanira kubigeza ku mutwe. Yahise agaruka yihuta maze amfasha kubigeza ku mutwe. Nahise musezera maze mfata inzira ngenda ubutareba inyuma. Nakomeje kugenda ntekereza kuri uwo mwari. Ibitekerezo byanjye byose byari byagiye kuri uwo mwari. Byatinze rero nagaruye agatima, numva imirindi inyuma yanjye. Nkebutse inyuma nsanga ni ryabogoza. Numvise umutima ubaye nk'uwikanze, maze ndamubaza nti none se uri kujya? Yaransubije ati ndimo ndajya imuhira. Ndamubaza nti imuhira se ni hano hafi? Ati yego, ni kuri iriya nzu iri imbere. Nahise mbona ari inzu nziza, maze yungamo ati none se witwa nde? Nahise mubwira nti nitwa Mukarani. Yesu ambwira ati sha wambwije ukuri. Nuko ndamubwira nti nitwa Samu. Yesu ambaza ati none se Samu, kuki wivunisha koko? Ntuzi ko kwivunisha byakubyarira izindi ngaruka? Nti nanjye ndabizi, gusa nta yandi mahitamo mfite, bityo niyo mpamvu nkora ibi. Yesu ambwira ati ariko Samu, ushobora no kubigabanya, wenda ukaba wanabitwara inshuro zirenze imwe aho kwiyangiza, kuko uracyari muto. Nahise mubwira nti ibyo kubigabanya byo wibivuga, kuko umukire ntiyaguha akazi ngo ujye kuzana ibyo kugabanya umutwaro we, yahita awuha abawushoboye, dore ko baba bahari kandi benshi. Yesu ambwira ati basi ihangane muvandimwe, none se mu rugo ni he? Naramusubije nti mba mu gahenerezo, ariko kavukire ni Ikirehe. Ati yo disi ni kure, ubwo se waje ute mwana wa mama? Ntibyanjye ni birebire. Ati ndakumva, none se basi waje ryari? Nahise mubwira nti yewe naje kera, kuko iyi nzu ubona bayubatse ndi hano, iriya iri hafi y'isoko nayo nari ndaha. Erega na ririya soko baryubatse ndora, mu by'ukuri mpamaze igihe. Yahise ambwira ati kuko ndumva waraje kera, gusa nkurikije ibyo umbwiye ndumva waraje ukiri muto. None se byagenze gute kugira ngo uhagarike amashuri yawe uze muri aka kazi? Naramubwiye nti wa muntu wese rwose ko ibyanjye ari agahomamunwa, wakwikomereje urugendo ugire ngo nkubwiye ibyanjye ntibwakwira bugacya. Ati mbwira rwose wenda buke, ariko wambwiye. Nabonye akomeje kumpatiriza, nuko ndamubwira nti nkundira dusoreze aha agace ka mbere, maze tuzakomeze muri episode ya kabiri tumenya uko Samu yaje mu mujyi, tumenya n'ibizakurikiraho. Kora subscribe rero kugira ngo tuzabane neza. Gukora subscribe no gukanda kuri ako kabuto k'umutuku, ako kantu rero kagufasha kubona ubutumwa cyangwa se notification mu gihe nshyizeho inkuru, maze ukahita ubimenya bidatinze. Ufite igitekerezo cyangwa se inyunganizi wanyandikira kuri WhatsApp yanjye ariyo 078 063 80 63. Njye twabanye nitwa Sam Story, ndakubwira ko ngukunda kandi ngusaba ko twazabana n'ubutaha. Mwakoze cyane.